Hey, muvome, muvome, muvome. Ariko, nimo yageza mu rugo. Mubwire ababyeyi banyu ko ntawuzagaruka hano aje kuvoma atitwaje igiceri cya 20. Murumva? Murumva? Yego. Harya wowe uruwo kwandisha? Umva muyobozi ndo kwa kutaganira. Kwarutaganira. Kutaganira. Rutaganira. Dore ikibazo rutaganira ntatanga n'amafaranga y'umuteka. Wowe uruwo kwani? Ukabazanywe n'iki hano kuri aya mazi? Nta muganda mukora, nta suku mugira, n'amafaranga y'umutekano. Aya mazi ugenda ubagere ko ariyo ya nyuma ubutaha. Buri mwana wese murumva ajyaza yitwaje igiceri cya 20. Mwumvise? Mwumvise? Igiceri cya 20. Nabaho nde? Ariya mazi ni ayandi. Oke, hambira mu gikuru. Ubabwire ko ariyo yanyu. Abandi mutaravoma, ariko ndababwiye ngo niyo yanyu. Muyobozi. Mwiriwe mwiriwe neza. Tuba turi mu iterambere ry'isuku. Ariko nabashakaga. Aho gatonya byibura nk'abarogo aho gato. Kuvene se singira ngo ahubwo n'amazi. Oya, reba uko bangana. Reba uko bangana. Mu gitondo ho aba ari umurongo. Tugomba kuyagirira isuku. Tukakora umuganda. Byongeye kandi. Sindi umuyobozi se. Wa muganda. Oya umuyobozi burya ni uhaga. Wa ndi umuyobozi. Bya ndi cyo kuba ngo mukameze murage. Yampa. None. None. Ariko biri numvikana da. Yebo ni twasanze umuhere halona. Nakekana nijye narayivugishije kuri telefoni ya madamu ariko. Nabyumvise nimugoroba. Ariko nkibaza uwo ari we. Umuhamagaye ntamuzi. Bikancanga. Naho ni wowe? Ni yari ngewe. Uri kwande se hariya haruga? Kandi hano kwirimbi neza. Manuka gatonya gutyo ugahita ukata. Kwa nonsi yata. Naho. Wivunika. Niho waguze se? Oya ndi kumwe na madamu. Ndi kumwe na madamu. Wamaze igihe kingana iki? Oya neza neza ubundi ntabwo ari kera. Kandi nari nguhamagaye nimugoroba mvuga ngo turagira nta kibazo. Uhuye n'umuyobozi. Koko ariko mwagiye mugira ukuri. Umuntu amara iminsi ingana amasaha angana kuriya mu mudugudu utari wibaruza. Ariko wallahi ntabwo ari umwinshi mwinshi. Mbese ni iminsi ingahe? Icyumweru cyose byari bwashize. We n'isaha ntiyakagombye gushira. Utarangeraho. Mwatubabare muyobozi ntabwo bizongera. Byongeye kandi ibyahariya byose ndabizi kuva hasi kugera hejuru. Ntabwo saa mugane kugira ngo nanabimenye neza ko ari byo byiza. Urakomeza no kumara mu mwuka. Oya ntabwo ari ukuri. Ariko uzi kuri muvugana n'umuyobozi. Nyine ni umuyobozi nanjye niyo mpamvu nanjye mbanje gushaka. Nta hantu se hano umuntu yakwicara none uwo mwuka nkongera nkawusubiza impembero. Reka nimba yumva n'icyaka. Hoho waba uvuze neza. Ntaho ibyahariya ndabizi. Noneho muyobozi reka njye kuri banki nyarukireyo ndebe udufaranga sinicare nyine tugane ubu ubwo nakwicaza kuko umuntu nakwicaza ngo n'umufuka kubona ariko wahoze uvuga nkagira ngo nibura n'umufuka wawe uraremereye ubonye umufuka kwivugira se byagumye noneho ngubanje muri banki muri icyo gihe ariko ku n'iterambere ubwo se ndagukura ahubwo niyo mpamvu nashakaga guhereza nimero yawe ku buryo ndahita nguhamagara nimero yanjye ni inyobozi 078 inyobozi ndabyumva muyobozi 30 gatandatu gatandatu 77 rimwe rimwe inyobozi inyobozi rwose
Okay, uraba wicaye cyangwa urahambwira. Ndinda ashaka kwicara ukagutukanwa kabyeri. None se ntubonye telefone? Eh. Ubwo urampamagara umbwira huse. Aho nta kibazo. Mu minota ingahe rwose ndabanje nta kibazo. Ah, wawe. Ntange ndahari. Kandi umuyobozi. Sha. Wibeshye se nkubure. Umenye ko hari utaharaga. Nuko nkubwije. So wowe buri munsi bibazo bishira indi biza bite byawe agahinda gashira kandi gashibuka ubunarenze ko byaterereye ugiye kwicara ugatuza n'ubirakomeje ahora ni kiro n'ahongo byageze no mubayobozi bageze kwa mudugudu ehe none yarareze yego komana kera okay reka rero nkugire na wari so amukobwa tukamwikiza ikiza umuntu hakiri kuri umuyaga mu masaka urumva aho kugira ngo urane n'umuntu muzima baburana n'intumbi cyawe ibo mwana yebura mukobwa rwo avuga ngo ninjye wishe se atara nabimbonye noneho ubu ngubu dukoze iyo diru shamu dukudu wose wahita umenya cyane uko abo mwana umuntu akora icyakazi hanyara rimwe rega imana igira impuhwe mbese imana hari ibyaha ibabarira bingana bimubare kora ibyaha uzihanira rimwe imana izakubabarira ariko ugira amahoro yewe rero reka nkubwire nkurikije ukuntu ndarameze ngira gutya nkajya kuvuga ngo amasaha araturumbuse agiye kuvamo nkajya kuvuga ngo mva ikintu cyanize gutya nuko ugahera ngasuragura nkayinyarira neza mbona ni forosi kuri kuniga ngaho rero kashyiraho n'uriya mukobwa iriya shinzi ngaho ibaze umwana se bibaze rimwe bazakwica abazi mu banyicara aho umve uzi nkunga ugiye gusigara na se nzangushakira indabo zo kujyana ku bituro tujya kubibuka ubu ndagomba kugenda nawe Shawi bumwana hayenda amahoro ibindi byose umuntu arahaha. Kwangiye kire kimbabaza nuko ashaka kunyirukanira umugabo. Ngahi bazura mutipe akunda gukunde baze shama nawe umubuze. Ntabwo nabwiye rwose. Reka nyene mbitekerezeho. Ubitekereze kandi ufate umwanzuro vuba. Kandi ntugakore kusa kuryisa abantu beshi inama. Bamwe barakuyobya. Oya nta wundi muntu. Ninge nawe turi babiri. Icyo kintu nta wundi muntu nakibwira. Umva babwira vuba. Umva ndagukunda urabizi. Igishoboka cyose nzagira ugira amahoro. Reka tujye gutekera abana amasaha arenga. Tugende shagurishwe. Mbese wawe nongeye kwa yazanyana usa ubwatsi ndabukureho ko ari mu menshi. Ni ugushakisha nyine nta kuzi. Tugasubira dukora iyo dini. Ewe uzibuka umpamagare mu gitondo ntarajya mu nama y'abajyanama b'ubuzima ejo uzampamagare Urabizi nari inshuti ya nyoko
mwana wanjye uramugora ambiye ibintu karabisa we so mwana wanjye ubigenze ubuse ndaguhishaye koko arambiye ngo agiye kukwikiza ngureba nabo umugabo we ngurazi kabaza imitungo ngo yaso ibintu byose nguragenzura ati norarambiye akugira ngo abura uramugabo we arakwikiza mwana wanjye ubugirende gakeya niba ngurabise turi inshuti ntamenye ko nabikubwiye kandi witwararike yambwiye ngo arakurangiza tore Nwese nasiya reka nkubaze wowe uhumva mwaganiriye ubise byose urandamara nk'imitsi ngaha nasiya ngo imese uzi kubara ndabese rimwe rimwe subiramo kabiri kabiri iyo yonyine ubundi sho ari kuramenya bimenye uramugura ni mubi yanyica ndabasanga ku isahani dore kuranitse ndese ndya kujya imboga dore ukabona ibisagurike ukajya ubirya none sana si izi mwana wanje ndagukundura bizi nukajya ubirya imbagazo uramenye buruburozi bwisha butanga mu mboga ndakuburiye ndabiza akobwa bitigiye ubwo ugiye kwasa mugende wasomye ubivuga uramenye ntumve anonse yangu iminsi iyi yonyine iyi uramenye ntugenda mwana wanje Clarisse nuneza nari tahanye urakoze ni makuru ni Action! Sabibona.